Ni umva baririmbye injyana ya hip hop muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, baririmba batondekanya amagambo kuri ya tubyumva, uzamenye ko ari ya mafaranga arimo kwinjira. Uyu muziki wa hip hop wonyine ubarirwa agaciro ka miliyari 16 z'amadolari. Habazwa uruhare rwawo mu bukungu bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aya ni amafaranga aza yiyongera ku kwamamara ndetse no guhinduka abaherwe kw'abaririmba uyu muziki. Nk'uko ushobora kuba urimo kubitekereza, tugiye kuvuga kuri umwe muri bo, Sean Diddy John Combs. Benshi twamumenye nka P Diddy cyangwa se Puff Daddy mu buhanzi bwe bw'indirimbo za hip hop. Yamenyekanye mu myaka ya za 90 muri Harlem muri New York. Yatangiye ashinzwe iby'impano muri studio ya Uptown Records mbere yo gushinga label ye y'umuziki ya Bad Boy Records. Ni label yabanje gusinyishamo icyamamare Notorious Big. Yabaye umuraperi w'icyamamare wasohoye album ye ya mbere No Way Out mu 1997. Indirimbo ebyiri zari ziri kuri iyo album, Can't Nobody Hold Me Down na I'll Be Missing You, zamaze ibyumweru byinshi ari iza mbere muri Billboard Hot 100. Nyuma yaho indirimbo yaririmbye abahanzi yasinyishije muri label ye, ubucuruzi yakoze nko gutangiza marque y'imyambaro ya Sean John ndetse n'ibindi bikorwa by'ubucuruzi byamugize umuherwe, ku buryo muri uyu mwaka wa 2024 Bwana Combs apima miliyoni 600 z'amadolari ya Amerika. Gusa nubwo afite amafaranga angana uku, uyu munsi ari mu mazi abira. Reka tubivugeho. Ibintu birimo kuba kuri Diddy bishobora kuba ari rimwe mu mabara akomeye cyane muri hip hop mu myaka myinshi ishize. Ku itariki ya 6 y'ukwezi kwa 9 mu 2023, Diddy yatangaje ku mugaragaro ko yifuza guha abahanzi bose babaye muri Bad Boy Records amafaranga yose ava mu bihangano byabo. Na amafaranga yose yavuye mu ndirimbo banditse bakanaziririmba zikitirwa iyi label. Label ni ihuriro ry'abahanzi barebererwa n'umuntu umwe cyangwa se inzu imwe itunganya umuziki, ikabishyurira ibikenewe byose mu muziki, ikanakurikirana inyungu zabo, hanyuma bakagabana inyungu. Ubwo Diddy yavugaga ko agiye guha aba bahanzi amafaranga yavuye mu bihangano byabo, abantu baratangaye cyane kubera ko uyu mugabo ntabwo asanzwe azwiho gutanga ifaranga ku wari we wese. Hashize iminsi mike ibingi bibayeho, umugore witwa Aubrey O'Day wahoze ari umwe mu bagize itsinda ry'abahanzi ryiyise The Night Can ryashinzwe na Diddy ubwe, yahise avugira mu kiganiro cye cya Tele Realite ko abahanzi bose bahoze muri Bad Boy Records badakwiye kugwa muri uwo mutego wa Diddy. Yababwiye ko bakwiye guhumuka bakareba kure. Ati Diddy yakoze amabi menshi, none arimo arashaka kubaha ruswa kugira ngo batazagira ufungura umunwa we ngo avuge amabi yose Diddy yakoze. Madame Aubrey O'Day yahise anatangaza amagambo abantu batahaye agaciro icyo gihe ndetse batanamenye icyo asobanuye, ariko uyu munsi nibwo barimo kubibona. Yaragize ati Diddy arimo arakora byose bishoboka ngo acecekeshe abantu bose bakoranye nawe. Ati vuba ngaha muzamenya impamvu arimo ashaka guha abantu amafaranga atababwiye icyo yabahereye, ariko arashaka ko abantu bumva bamufitiye umwenda maze ntihazagire ugira icyo amuvugaho. Ati vuba ngaha hari ibintu bizaba kandi muzibuka ibi mbabwiye. Abantu ntabwo bamenye ibyo yari arimo avuga. Nyuma y'ibyumweru bibiri, Cassandra Elizabeth Ventura, mwamenye nka Casey w'umuririmbyi n'umubyinnyi wahoze ari umukunzi wa Diddy babana mu nzu, yatanze ikirego mu rukiko avuga ko yamaze imyaka 15 mu mutego wa Diddy, aho babanaga mu nzu amuhohotera bishingiye ku gitsina kandi akamuhoza ku nkeke. Nyuma ya Casey haje abantu benshi batangaza amakuru atari yarigeze yumvwa n'undi muntu wari we wese yabo Diddy yahohoteye cyane cyane bishingiye ku gitsina, ndetse hari n'abo yacuruje bishingiye ku guhuza ibitsina. Aba bantu bavuze ko yahohoteye yateye ubwoba kandi agasunikira abagore benshi guhaza ibyifuzo bye byo mu guhuza ibitsina, bakarinda izina rye ngo ritangirika kandi bakamufasha guhisha iyo myitwarire ye. Yashinjwe kandi gushinga ibigo by'ubucuruzi by'uburiganya byanakoze ibikorwa bigize ibyaha birimo n'ubugizi bwa nabi ndetse no kugurisha abakobwa, kubakoresha imirimo y'agahato, kubasambanya ku ngufu no gushimuta. Kesi wabanye na Diddy mu gihe cy'imyaka 15 yavuze ko ubwo babanaga we yamukoreshaga ibikorwa bikojeje isoni mu birebana no guhuza ibitsina,
yamuhaye ibyo byabwenge ndetse akamukubita ibi byose ngo abimukoreraga arimo afata n'amashusho. Didiye nashinjwe ibikorwa byo gukora byose ngo yigarurira abahanzi benshi bakomeye, byose bigamije ko abagenzura mu bikorwa byabo by'ubuhanzi ku bahanzi ndetse n'ibindi byamamare. Ibi ngo byanyuraga mu birori yateguraga iwe mu rugo, agatumiramo abahanzi n'ibyamamare byinshi. Ariko mu by'ukuri ibyo birori ntabwo hakorerwagamo ibyo kurya no kunywa gusa, ahubwo ngo nyuma yo gufata ibiyobyabwenge byinshi bagata ubwenge, bakoreshwaga cyangwa se bakoraga ibikorwa byiganjemo ubusambanyi butagira izina. Hari amazina menshi y'abahanzi agaruka cyane mu bitabiriye ibi birori byakorerwagamo ibi bikorwa. Muri bo hazamo Usher Raymond. Kubyumva birasaba gusubira inyuma mu myaka y'1990. Muri iyi myaka injyana ya hip hop na R&B zarimo zitumbagira cyane mu gukundwa n'abantu ndetse no kubyara amafaranga. Muri iki gihe Usher yari afite imyaka 13 cyangwa se 14. Yari umwana muto ufite impano buri wese abona, haba mu kuririmba no kubyina bimwe babyina banyerera, haba mu bitaramo no muri za clip video. Uyu mwana nta kuntu atari kubonwa na Didi. Icyo gihe Didi yitwaga Puff Daddy, nyuma yitwa PDD n'ibindi byinshi cyane, yahinduye amazina kenshi. Iki gihe Didi abona uyu mwana Usher ntabwo yamubonyemo impano gusa, ahubwo yanamushakaga ibindi. Didi yahise afata uyu mwana yiyemeza kumufasha mu birebana n'ubuhanzi. Didi yari yarakoze icyo yari yarise Puffy Flavor Camp. Kuri Didi uburyo bwiza bwo gufasha abahanzi be kwari ukubazana bakabiwe mu rugo na Usher. Nuko byamugendekeye, yarimutse ajya kuba New York kwa Didi. Nk'umwana w'imyaka 14 yatekerezaga ko Didi agiye kumufasha mu kuzamura ubuhanzi bwe. Didi ngo yamuhaga amafaranga menshi buri munsi. Gusa ntabwo byatinze, uyu mwana muto atangira kubona ko ibintu birimo gufata undi murongo. Usher yabonye ko imibanire ye na Didi irimo irahinduka cyane, ikareka kuba iby'ubuhanzi ahubwo bigahinduka ibintu by'abantu babiri ku giti cyabo. Usher yavuze ko icyatangiye kumuhangayikisha ari uburyo Didi yamusabaga ko bararana mu buriri bumwe. Didi yari icyamamare, akaba n'umuherwe ufite inzu iri kuri metero kare nyinshi, irimo ibyumba byinshi byo kuraramo. Kubera iki yashakaga kurana n'uyu mwana mu cyumba kimwe ku buriri bumwe? Usibye ibi, byavuzwe cyane ko Didi ngo yaba yarahaye Usher ibiyobyabwenge akiri muto cyane, ku myaka 14 y'amavuko. Iki gihe Puff Daddy cyangwa se Didi yateguraga ibirori byiswe White Parties, aho abantu biganjemo ibyamamare bazaga iwe bose bambaye imyambaro y'umweru. Abigeze kwitabira ibi birori bose nubwo byaba ari inshuro imwe. Uyu munsi barimo kujya mu itangazamakuru kwisobanura nk'aho kujya muri ibyo birori ari icyaha. Ni ibirori byakorewemo ibitari byiza habe na gato. Didi yavuzwe cyane mu kugerageza kwigarurira abahanzi cyane cyane abakiri bato, abahanzi nka Justin Bieber. Uyu ubwo yari afite imyaka 15 aribwo akiza mu buhanzi, yasinye amasezerano y'imikoranire na Usher Raymond. Muramwibuka, umwe wavuzwe ko ari mu bahohotewe na Didi akiri muto. Ikibazo ni uko akimara gusinyana na Usher, uyu Usher yahise aha Didi uyu mwana muto ngo amufashe mu kumukurikirana. Amashusho menshi agaragaza uyu mwana wari ukiri muto ari kumwe na Didi iwe mu rugo kwa Didi nyine, mu nzu iri kuri metero kare nyinshi cyane, arimo amwereka imodoka za siporo nka Ferrari, amubwira ko nagira imyaka 16 y'amavuko azamuha iyo modoka, ndetse ko azamuha inzu nagira imyaka 18 y'amavuko. Justin Bieber, umwana muto w'umunyakanada wari umaze kuba icyamamare ku isi yose icyo gihe wabwirwaga ibyo, yari umwana w'inyangamugayo mu mutwe, wumvaga isi yose irimo kuza mu biganza bye ngo ayikoreshe icyo ashaka. Didi aba bahanzi yabafataga bakiri bato bari mu myaka 10, akabanza kubarotesha abereka inzu nziza n'imodoka nziza, akababwira ko yiteguye kubafasha ndetse akabaha ku mafaranga n'imodoka, kandi akababwira ko gukorana nawe ariyo nzira yonyine yo kubona ubwo butunzi. Umuhanzi yabaga yamaze kugeza mu biganza bye, ubwo niwe wahita gutangira kugenzura ubuhanzi bwe bwose ndetse akanamugenzura we wese uko yakabaye. Umuhanzi wamaze kugera mu biganza bya Didi, iyo yangaga gukora ibyo ashaka
byashobokeraga Didi gusenya umuhanzi rwose ubuhanzi bwe bugatangira guhananuka. Umuhanzi wemeraga gufashwa na Didi. Didi yamuhuzaga n'abandi bahanzi b'ibyamamare ndetse n'abaherwe bashora amafaranga menshi mu muziki, ku buryo abangaba ari nabo yakoreshaga mu gusenya umuhanzi igihe adakoze ibyo ashaka. Ku maradiyo yo muri New York nta muhanzi wahumekaga cyane ngo Didi atamwumva. Yari afite n'ubushobozi bwo kwirukanisha umunyamakuru cyangwa umu DJ kuri radio kubera ko atakoze ibyo ashaka. Ni igiki mu by'ukuri cyabaga muri bino birori bya Didi? Bimwe byaberaga iwe mu rugo, ubundi ku yindi nshuro bikabera mu yindi mijyi ikomeye nka Los Angeles n'ahandi. Ni ibirori yatumiragamo ibyamamare byinshi bya Hollywood, byaba ibya sinema nka Jamie Foxx, Will Smith n'abandi. Ni ibirori byamutwaraga nibura miliyoni n'igice y'amadolari ya Amerika. Ibyamamare nka Jay-Z, Pharrell Williams, Kanye West n'abandi benshi bitabiriye ibi birori inshuro irenze imwe. Mu birori habaga hari ibintu byose bikenewe ngo abantu baryire aha: inzu nini irimo ibyumba byinshi byo kuraramo, piscine, inzoga z'ubwoko bwose, ubwoko bwose bw'ibiyobyabwenge, abakobwa beza. Ntabwo higeze hamenyekana umuhanzi mu by'ukuri uvuga ibindi bintu byaberaga muri ibyo birori, gusa ibihuha byinshi bivuga ko iyo abantu bamaraga gusinda bananyoye ibiyobyabwenge ngo habagaho ibikorwa rusange by'ubusambanyi. Ubusambanyi hagati y'abagabo n'abagore, hagati y'abagabo n'abagabo ndetse n'ibindi byose byerekeye ku guhuza ibitsina. Abahanzi benshi uzumva bavuga ko bagiye muri ibyo birori bakubwira ko ntawakwifuza ko umwana wabijyamo. Nawe uvuga mu by'ukuri ku buryo burambuye ibyaberaga muri ibyo birori. Mu njyana ya hip hop, ibikorwa byo guhuza ibitsina hagati y'abagabo babiri birasa naho ari sakirirego. Niyo mpamvu bose babigize ibanga, ariko bamwe muri bo kera kabaye bemeye kubivugaho. Ubuhamya bwagiye butangwa na bamwe mu baraperi Didi yatumiye mu birori, ariko nyuma akabasaba ko baryamana bakabyanga, nibwo gusa n'ubwabaye igitonyanga kije kuzuza ivaze. Abaraperi nka Exhibit cyangwa se 50 Cent nibo babivuzeho bwa mbere. Abandi bantu bo hafi ya Didi nk'uwahoze ari umurinzi we yavuze uburyo Didi yagiye ararana n'abaraperi mu cyumba aribo bonyine babiri, abaraperi nka Ja Rule ndetse n'umuraperi akaba n'umukinnyi wa filime Will Smith. Havuzwe n'abandi baraperi nka The Game wijejwe na Didi ko azamusinyisha muri Bad Boy Records, ariko akamusaba ko abanza kuza bakabana mu rugo. Yamubwiye ko bazamarana imyaka ibiri amuha ibyo ashaka byose nk'amafaranga, akamwishyurira ingendo akajya mu mahanga, akamuha imodoka z'igiciro n'imyambaro yose ashaka. Ariko ngo byamaze imyaka ibiri yose Didi na The Game batarakandagira muri studio ngo barikodinge indirimbo n'imwe. Intego ya Didi muri ibi byose kwari ugukoresha amafaranga ye ku buryo uwemeye ibyo amusaba byose ahita abatwa nawe. Uri muri bazi impamvu muri aba bantu bose nta n'umwe wagiye kureba polisi ngo ayibwire ibyabaga? Didi yari afite ububasha ku muziki wo muri Amerika ku buryo yashoboraga gusenya ubuhanzi bw'umuntu mu kanya gato cyane. Bamwe mu bagiraga ibyo bakorana nawe yanabasinyishaga inyandiko z'amasezerano y'uko ibyo bakorana bitazigera bisohoka aho ngaho. Muri make umunwa wabo yawufungishaga amafaranga. Uku niko yatunze kesi imyaka 15 yose amukoresha ibyo ashaka, ariko uyu mugore adashobora kuvuga kubera ko yatinyaga gutakaza byose. Byose mvuga birimo n'ubuzima bwe. Ibi bintu byamaze imyaka irenga 30 biba. Hari bamwe babivugaga mu matamatama, ariko nta watinyuka gutanga ikirego. Nk'ubwo mu kwezi kwa 9 k'umwaka ushize nibwo kesi yatinyutse gutanga ikirego, ariko bidateye kabiri nawe icyo kirego agikuraho, avuga ko yabashije kumvikana na Didi. Nta uzingano y'amafaranga yamuhaye usibye ko ubu ngubu yongeye gutanga icyo kirego. Uyu munsi Didi arafunze. Kugira ngo agere muri gereza byatangiye mu kwezi kwa kabiri muri uyu mwaka, ubwo umwe mu bahanzi bafatanije nawe muri business y'umuziki witwa Rodney Jones, benshi mushobora kuba mwaramumenye nka Lil Jod, yagiye mu rukiko avuga ko Didi ari we muntu mubi yabonye ushobora gukora ibikorwa na Sekibi yatangarira mu birebana no guhuza ibitsina.
yavuze ko Didi yahaye ibiyobyabwenge benshi mu bahanzi baba abagore cyangwa se abagabo akabasambanya barimo n'abakiri abana. Lil Rod yanavuze ko ibyo bikorwa byose bifitiwe amashusho kubera ko ngo Didi yategekaga Rod kubifatira amashusho. Ibi Lil Rod yabivuze mu rukiko. Abunganira Didi bavuze ko ibi byose ari ibihimbano. Aba bavoka bahise bagerageza guha amafaranga Lil Rod ngo iki kibazo kirangirire aho, ariko kuri iyi nshuro byari byagiye kure. Ubushinjacyaha mu kwezi kwa kane bwasabye urukiko impapuro zemera isakwa ry'inzu zose za Didi mu mijyi itandukanye zifitemo. Basasa utubati, imitamenwa, za disque dur, za mudasobwa. Hani naho havuye video yamamaye cyane igaragaza Kesi akubitwa na Didi ubwo bari ahantu muri hoteli. Ni amashusho agaragaza Didi akenyeye serviette y'umweru arimo akubita cyane uyu mugore, amukubita imigeri n'ibipfunsi, amurambika hasi aramukandagira. Nyuma yaho Didi yasohoye video asaba imbabazi. Gusa izi mbabazi zabaye nko gusuka peteroli ku muriro kubera ko abantu bari baramaze kurakara. Byemejwe ko ari imbabazi zitavuye ku mutima wa Didi kuko muri video bigaragara arimo gusoma, bigaragara ko ari urupapuro yanditse arimo asoma. Muri izo mbabazi nta n'ahantu asaba imbabazi Kesi. Ku itariki ya 7 y'ukwezi kwa 9 muri uyu mwaka wa 2024 i New York, Didi yatawe muri yombi nyuma y'ibirego by'ihohotera rishingiye ku gitsina n'urugomo. Ibirego bimwe bihera mu myaka y'1990. Ubu umuntu wa 11 wiyongereye ku barega Didi ni Talia Graves. Umugore uvuga ko Didi n'umurinzi we bamufashe bakamuhambira bakamusambanya ku ngufu mu mwaka w'2001 kandi bagafata amashusho y'icyo gikorwa. Didi ahakana ibi byaha. Bwana Combs afite imyaka 54 y'amavuko. Yafashwe ku itariki ya 16 z'uku kwezi kwa 9 afatirwa muri hoteli i New York. Afatwa kubera ibyaha by'umugambi wo kuvana inyungu mu byaha, gukoresha abantu imibonano mpuzabitsina igamije inyungu ku ngufu, no gutwara abantu hagamijwe kubakoresha uburaya. Abashinjacyaha ku rwego rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika baramushinja kurema uruganda rw'ubugizi bwa nabi, aho yahohoteraga, yakangaga kandi agahatira abagore n'abandi bantu iruhande rwe guhaza irari rye ry'igitsina, kurinda izina rye no guhishira iyo myitwarire ye. Bavuga ko Didi yakoresheje ibiyobyabwenge, urugomo ndetse n'imbaraga n'izina rye mu kureshya abagore, akabashora mu bikorwa by'imibonano mpuzabitsina mu birori byashoboraga kumara iminsi, n'ibirori bitaga freak-offs. Abashinjacyaha bavuga kandi ko bavumbuye imbunda, amasasu n'amacupa arenga 1,000 y'amavuta yo kubobeza imibonano mpuzabitsina mu gusaka inzu za Didi i Miami ndetse na Los Angeles byakozwe mu kwezi kwa 4 muri uyu mwaka. Bivugwa ko abashinjacyaha bavuganye n'abatangabuhamya benshi bakoranye na Didi Combs ndetse na bamwe mu barimo kumurega muri iyi minsi, kandi haracyafunguye imiryango ku bashobora kuzana ibindi birego. Birumvikana bazaza. Didi Combs ahakana ibyaha ashinjwa, kandi umunyamategeko we yabwiye abanyamakuru ko Didi ari umurwanyi udateye ubwoba n'ibi birego. Combs ubafungiye muri gereza ya Brooklyn, gereza izwiho kuba mu rugomo rukabije cyane ndetse no kudafata neza imfungwa. Iyi gereza ifite ibyumba byagenewe imfungwa zidasanzwe. Ibinyamakuru muri Amerika bivuga ko Didi Combs ari muri kimwe muri ibyo byumba, aho ari kumwe na Sam Bankman-Fried. Uyu ni umugabo uhamijwe icyaha cy'ubushukanyi mu bya cryptocurrency cyangwa se ibyo gushuka abantu mu birebana n'ubucuruzi bwa ya mafaranga atari inoti n'ibiceri. Uyu niwe mu kompanyi de cellule washa Didi Combs cyangwa se wafunganywe mu cyumba. Itsinda ry'abanyamategeko ba Didi ryasabye ko arekurwa akaburana adafunze kubera imibereho mibi muri iyo gereza, ariko abashinjacyaha bavuga ko yateje impungenge zikomeye cyane zo kuba yahunga n'indege. Amaze kwangirwa kabiri kurekurwa by'agateganyo. Hamwe n'ibyaha aregwa ashobora gufungwa hagati y'imyaka 15 n'igifungo cya burundu. Ni bande mu by'ukuri bamurega? Ni bande batinyutse kujyana ikirego nyuma y'imyaka irenga 30 Sean Diddy Combs ari umugabo udakorwaho? Umurega wa mbere ni uwahoze ari umukunzi we
Casey Ventura twigeze kumuvugaho niwe wabaye uwa mbere watanze ikirego kuri uyu mugabo wiyisubwe Bad Boy for Life. Mu kirego yatanze mu kwezi kwa 11 mu mwaka ushize, uyu mugore w'umuririmbyi akaba n'umurika imideri n'umubyinnyi w'icyamamare yavuze ko Diddy yamuheranye cyangwa se yamufunze mu myaka irenga 10 mu bikorwa by'urugomo no gukoreshwa imibonano mpuzabitsina bigamije inyungu. Combs yahakanye yeruye ibi birego. Hashize umunsi umwe Kesi agejeje ibirego mu rukiko, impande zombi zavuze ko ku neza cyangwa se ku bwumvikane zisaba ko urubanza ruhagarara. Nubwo umunyamategeko wa Combs yavuze ko ubwo bwumvikane butarimo na gato kwemera ko hari ikibi yakoze. Gusa mu kwezi kwa gatanu muri uyu mwaka, CNN yabonye inasohora amashusho yo mu 2016 yerekana Diddy akubita Ventura bari muri hoteli. Niya video navugaga mu kanya ni igikorwa Ventura yavuzeho birambuye mu kiganiro cye. Combs amaherezo yemeye kandi yicuza icyo gikorwa mu butumwa bw'amashusho yashyize kuri Instagram. Yavuze ko ababajwe cyane n'ibyo yakoze, ati "Imyifatire yanjye muri iriya video ntabwo ari yo kwihanganirwa." Ati "Ndirengera ibyo nakoze." Abandi bantu 10 barimo n'umugabo umwe nabo ubu nibo bazanye ikirego. Joy Dickerson Neal uvuga ko Casey Ventura yamubereye urugero rwo kugira ngo nawe avuge. Avuga ko Diddy Combs abigambiriye yamusambanije ku ngufu ubwo yari umukobwa w'umunyeshuri muri Syracuse University mu 1991. Nka ibyo bitari bihagije, Diddy ngo yeretse abandi bantu amashusho y'icyo gikorwa yafashe. Abahagarariye Combs bavuze ko iki kirego kigamije gusa gushaka amafaranga muri Combs, basaba ko giteshwa agaciro. Lisa Gardner na washinja Diddy na Aaron Hall uzwi mu muziki wa R&B kumusuka ibisindisha maze bakamusambanya atabishaka. Yari afite imyaka 16 y'amavuko. Uyu mugore avuga ko Diddy yamusuye iwabo ku munsi wakurikiyeho ngo aramuniga kugeza ataye ubwenge. Umunyamategeko wa Diddy yavuze ko ibi birego byose ari ibihimbano. Ibi birego bitatu bya mbere byatanzwe hagendewe ku itegeko ryo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika riha abantu bagejeje ku myaka y'ubukure igihe cy'umwaka kurega ababahohoteye hatitawe ku gihe ibyo barega byabereye. Umugore kugeza ubu uvugwa ko yitwa Jane Doe avuga ko Diddy Combs na Harvey Pierre wari umukuru wa studio ya Bad Boy Records hamwe n'undi muntu wa gatatu ngo bamusambanije ku ngufu ari batatu muri studio y'i New York ubwo yari afite imyaka 17 y'amavuko yiga mu mashuri yisumbuye. Hashize iminsi mike Combs yavugiye ku mbuga nkoranyambaga ko yamagana ibirego bidafite ishingiro by'abantu bamushakaho amafaranga. Abunganizi be mu mategeko basabye gutesha agaciro uru rubanza rudafite ishingiro kandi ngo ni urubanza rwo guta igihe. Harvey Pierre we hagati aho ngaho yise iki kirego kuri we inkuru mpimbano. Rodney Jones cyangwa se Lil Rod twigeze kumuvugaho n'utunganya umuziki akanakora amashusho yakoze kuri album iheruka ya Diddy, nawe yamushinje kuyobora uruganda rwo kuvana amafaranga mu bugizi bwa nabi aho yahatiwe kugura ibiyobyabwenge, kugura indaya no gufata amashusho y'imibonano mpuzabitsina. Uyu mugabo ashinja Diddy n'umukinnyi wa filme witwa Cuba Gooding Jr. kumufata n'ingufu ku myanya ndangagitsina atabibemereye. Grace Omake wakoraga ku bwato cyangwa se yacht bwakodeshejwe n'umuryango wa Diddy mu 2022 nawe yashinje uyu mugabo n'umuhungu we Christian King Combs ihohotera rishingiye ku gitsina. Avuga ko muri ubwo bwato hari abakekwaho kwicuruza n'ibyamamare bikomeye, hakorerwaga ibikorwa byo guhaza irari ry'imibonano mpuzabitsina mu buryo bushoboka bwose. Christo McKinney nawe yavuze ko yatwawe agakorerwa ihohotera rishingiye ku gitsina na Diddy nyuma y'igikorwa cya Men's Fashion Week mu 2023 ubwo yari afite imyaka 22. Uyu mugore avuga ko Diddy yanamukomanyirije mu ruganda rwo kumurika imideri. April Rampros n'undi mugore uvuga ko yahuye na Diddy Combs ubwo yari umunyeshuri mu ishuri rya Fashion Institute of Technology in New York mu 1994. Yavuze ibyabaye biteye ubwoba mu mibonano mpuzabitsina. Yavuze ko yaryamanye na Diddy inshuro enye mu myaka y'ibihumbi bibiri. Adria English wahoze ari umukinnyi wa filme za pornography yakoranye na Diddy Combs mu myaka y'ibihumbi bibiri.
avuga ko yamukoresheje nk'igikoresho cyo gushimisha umubiri no gushakira abandi inyungu z'amafaranga mu gihe cy'ibirori by'abambaye umweru, bya birori twavugaga bya White Party. Ni ibirori yateguraga mu ngo ze i New York na Miami. Dawn Richards ni umugore wigeze kuririmbana na Didi mu matsinda ye ya muzika. Avuga ko ubwe yiboneye Didi arimo guhohotera Casey Ventura, kandi ngo yamuteye ubwoba ko yamwica aramutse abyivanzemo. Talia Graves, uyu yashyigikiwe n'umunyamategeko w'ibyamamare witwa Gloria Allred. Uyu yavuze ko Didi Combs n'umurinzi we Joseph Sherman bamufashe bakamuboha, maze bagafata amashusho barimo kumusambanya ku ngufu, nyuma bagakwiza ayo mashusho. Abahagarariye Combs bahakanye ibi birego bivugwa n'abo bantu bose batandatu baheruka kumushinja. Birazwi ko hazaza abandi bantu bashinja Didi. Icyo kirazwi ni ikibazo kigiye gusa. Ibirimo kuba kuri Didi Combs biributsa ibya R. Kelly, nawe washinjwa ibyaha byinshi cyane byo gusambanya abantu ku ngufu, nawe ubu ngubu ufunze, nawe uzi uko ibi bintu bizarangira, gusa ntabwo ari neza.